buriya reka mbabwire n'ikindi kintu mutari muzi. Wari uzi ko kuba uhumeka umwuka ukabasha kuwusama ari uko hari mugenzi wawe uba uwurekuye? Burya bagushyize mu ishyamba rya wenyine ukagumya ugasama umwuka wa wenyine ari mu ishyamba, ushobora kuwusama igihe gito. Iki ngiki ni ikintu nitegereje jenoside ikirangira. Twinjiye ahantu mu nzu turimo kujya gutashya inkwi, ndahibuka gutya rwose ni ahantu Kibagabaga cyangwa i Nyarutarama gutyo, dusanga isazi zarapfuye. Kubera ko isazi zahabaga zatungwaga n'uko abantu bo muri urwo rugo babaga baratetse ibyo kurya kwizihiza umunsi wo gukuramo inda, bagahita baguha noneho na kiritere zemewe. Bavandi, iyi si tuyiriho kandi twayisanzeho gutya, ntawigeze avunyisha kugira ngo ayinjireho. Muri Misiri ya kera babaga bazi n'uburyo unyara ku ngano ukamenya ko wasamye. Wanyara ku ngano wari ubizi neza ko wasamye ukamenya n'igitsina cy'umwana utwite. Ibyo byose ni ibintu byari bihari. Iyo mvuze Misiri ya kera mvuze na hano kuko icyo gihe imipaka yari itarakatwa. Babaga bazi kwigenzura, babaga bazi kwitega amatwi kuko nta na televiziyo zabarangazaga, nta madini yabaga barangaza. Yajyaga mu mugongo icyo bita regle, ziriya menstruation, yajyaga mu mugongo agatangira gupfundika amapfundo hariya ku rugo. Buri munsi apfundika ipfundo, buri munsi apfundika ipfundo, akamenya ku ipfundo rya kangahe aramutse hagize ikiba nabyuka nk'umuhogo. None mwese murasinziriye, mwebwe murasinziriye. Ahantu yihagarika mu ntanzi z'urugo yajya kubona akabona igihore cyahaje akamenya ibyabaye. Barangije bahita bababuganizamo za mikorojino, ukayifata umwaka wayireka ugahita utwita inda y'abana 6. Ikinyarwanda baravuga ngo umugezi w'isuri urisi, abirabura bazirangiza bonyine nta sasu rikoreshejwe ngo rize kurimbura abirabura, no, cyangwa ngo ridaswe n'undi muntu utari umwirabura. Abirabura bazirangiza bonyine. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays, selon mwese aho muherereye, abari mu Rwanda, abari muri Afurika, abari muri mu bihugu duturanye, abari muri Burayi, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari muri Australia, abari Canada, abari ahantu hose ku isi kugeza no mu birwa bitandukanye bisa nkaho biri kure, ahantu hitaruye hirya cyane mu nyanja, ibyitwa Vanuatu, ibyitwa Tonga, ibyitwa Guadeloupe n'ibindi tutazi n'ibyo tutamenya, ibirwa bya Malte n'ibindi. Mwese turabasuhuje, dusuhuje abakiri ku isi muri ubu buzima, dusuhuje n'abatakiburimo. Mwese mugubwe neza aho muherereye, mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Ariko ubwo birumvikana ko ibyo tubyifuriza abakiri bazima. Abatakiri bazima tukavuga ngo uhoraho abiyereka iteka, cyangwa se abazirikana iteka, bitewe nyine nuko ariko bigomba kumera. Twebwe ntabwo duca imanza ngo uyu nguyu yagiye aha cyangwa uyu nguyu yagiye aha, ibyo ntabwo tubishinzwe, ntabwo bitureba, nta nubwo tunabizi kuko deja ntawe urajyayo ngo agaruke. Bityo rero guhita udetermina ko kanaka yagiye mu ijuru cyangwa undi akajya ikuzimu, nsanga atari umurimo wacu cyane, ntabwo ari umurimo wacu cyane. Ndabakumbuye cyane, namwe murankumbuye. Ni ukuri hashize igihe tutarimo kuganira, hashize igihe tutarimo kubona akanya ko kuza ngo dukorane ibiganiro. Kimwe cyo ni ikibazo cya kamera igorana kuko itariho lens yo dufite, ibigoroba bikanga, kubera ko akenshi mbona umwanya ikigoroba, mu gitondo mba nazindukiye ahandi, ahantu ducururiza ibintu by'ibirungo tubyukira buri mu gitondo, ku buryo nta kanya ubu ngubu ko gutakaza. Hanyuma n'imvura yaraguye, nyine turimo kurwana no guhinga ibirungo. Maze iminsi ngana n'abantu b'abahinzi
abantu bakora mu bintu by'ubuhinzi, ndasanga dufite gahunda nyinshi. Harabona avuganye nabo tugiye gufatanya gutangira gutubura imbuto nka za linseed, imbuto nka za cardamome. Ntago ndabona imbuto neza, umuntu wanjye uri Kerala yambwiye ko atarimo kuza vuba, ariko abishobotse azabikora, kuko cardamome kimwe na poivre noire kubihinga bisaba ko uba ufite imbuto nshyashya zisa nkaho zikiri mbisi. Biba byarumiye biba byarumishijwe bije gukoreshwa nk'ibirungo, ntago bipfa kumera. Iyo ni cardamome na poivre noire. Hanyuma icyo tugiye guhinga ubu none ahangaha ni sesame ndetse na linseed. Ikindi natekereje ko twahinga ni muscade, ndacyayikoraho ubushakashatsi cyangwa se ndacyari kubaza. Hanyuma uramutse ukurikiye iki kiganiro ukaba ufite amakuru y'ukuntu umuntu yahinga icyo bita laurier, ziriya feuille de laurier, arbre de laurier turayishaka nayo, turayishaka. Hari ahantu bandangiye ngo bacuruza, bakora ibintu bijyanye n'imbuto, ndashaka kuzajya kubabaza niba batayifite. Gusa hari undi wambwiye yuko yigeze kuyibona ahantu mu bapadiri cyangwa mu babikira ahantu ngaho ngaho. Ni ibintu byaba ari byiza cyane. Urebye agapaki kagura nk'ibihumbi nka 3 bya laurier, uba usanga ari ibintu ari amafaranga menshi. Wareba ukuntu nk'iyi cardamome ikiro kigeze mu 20, ikiro cya cardamome, yaba iseye yaba idaseye. Ndavuga inziza, kuko wenda ushobora kugenda ugakabona n'indi nko kuri 15, 16, ariko karite ya mbere kugira ngo bayiguhe ushobora kurenza n'ibihumbi 20 itoranyije nyine. Hanyuma linseed, chia seeds zo nazivuze ngira ngo nagashya nzanye, kumbe hari abandi babihinga. Nibi ngibi ushobora gusanga hari abantu babihinga, uramutse uzi ahantu haba hahingwa linseed, ukabuza ahantu hahingwa sesame mu Rwanda, ukabuza ahantu hahingwa giroflier, ukabuza ahantu hahingwa laurier nari nyikubwiye, ukabuza ahantu hahingwa curcuma ni mu Gifaransa, ubundi ni turmeric mu Cyongereza. Ukabuza ahantu hahingwa turmeric mu Cyongereza, ukabuza ahantu hahingwa turmeric nyine mu Rwanda, watubwira. Uherutse kubimbwira yambwiye ko yera cyane i Burundi, kandi n'abantu bafite klima nk'iyacu. Na sesame nayo iyo turimo gucuruza iva Tanzania. Urumva ko ari ibintu, haramutse habonetse abantu bemera gutubura, twagabanya igiciro cyabyo, ku buryo linseed itakomeza kugura amagarama 100 agura ibihumbi 3. Ibaza igihingwa amagarama 100 agura ibihumbi 3. Hanyuma ubwo impamvu biba bihenze gutyo nawe urabyumva, ni ibintu biba ari imiti y'indwara zitandukanye. Gusize rero ndimo kuvuga akamaro ka sesame, umuntu arambwira ngo nuvuga akamaro ka sesame ujye wongeraho n'inzuzi, kuko inzuzi nazo zifite propriete imwe n'iya sesame. Nibyo kubijyanye no gufasha ubwonko, ndetse kubera ya mavuta barimo, izo bita bazita lanolin, hakabamo omega 3, hakabamo ama proteine vegetale, hakabamo ziriya nyine fats ziba ari nziza cyane, kuko ziba ari inyabimera ni ukuvuga proteine vegetale. Proteine vegetale ziba ari nziza ugereranyije na proteine animale. Yego, nibyo ngibyo wenda nagira ngo mbabwire mwumve impamvu wenda tutakibona umwanya w'ibiganiro cyane ko YouTube nayo isigaye ku ruhande rumwe yaduciye intege, keretse ubifasha akaba aribyo biba akazi kawe. Sino nta kintu kinini kivamo, ku buryo keretse uri wa muntu nyine ufata umwanya ugakora ibiganiro bya buri munsi nibura kuri YouTube channel yawe hakajyaho ibiganiro nibura 2 ku munsi, nibwo ubona hari ikiri kuvamo. Naho ubundi nyine urakora wabona uburyo wabifashemo umwanya wawushyizemo, kandi ukareba n'ikivuyemo, ukabona birutwa nuko wajya guhinga inyanya da. Ngo bigiye kirimo twereka ko abantu bari guhinga inyanya, abantu bari guhinga imbuto zitandukanye, intoryi,
ku buryo ku mwero wagenda ukunguka kurusha, cyangwa se wenda waba ufite icyo gishoro cyawe ugahita ufata inzu ugahita ushyiramo ugatangira gucuruza nyine, gashyiramo amamesa, amavuta, umyunyu n'amasukari n'amajyane, ukagenda ubivangavanga. usibye ko hari ibintu mba numva ntacuruza, nk'ibintu ntashobora kurya nanjye numva ntabicuruza. Amamesa uri de palme, buriya iriya huile rouge ntabwo ari amavuta meza cyane. Bamwe bavuga ko ari meza bitewe n'uriya mutuku wayo urimo vitamine A, ariko abandi bakavuga ko abamo icyitwa cholesterol cyinshi ku buryo abantu barya amamesa cyane baba bafite ingorane zo kurwara indwara zifata mu myanya mu mivuduko w'amaraso, umubyibuho ukabije n'ibindi bitandukanye. Raje umbaze ngo ese kubyibushye ngo byaye amamesa? Njyewe ibiro byanjye bifite ikindi kibiturukaho kandi kitarakemuka, nigikemuka muzahita mubona n'abaye maneke, mukazanye mumbaza impamvu mbyibuha. noneho usibye n'icyo ngicyo, noneho abana bari no muri vakanse, ni ukubyuka dusangira ibikoma. Nta kibazo, ntabwo ngewe umubyibuho wanjye ntabwo njya ngufata nk'aho ari ikibazo, ntabwo wari waba ikibazo kameme. Ntabwo ari uko utambangamiye, buriya mba nihagaze, ariko nta nubwo wari wambana ikibazo gikomeye cyane, kuko urebye amatizane nywa, amatizane y'amacyayicyayi, amatizane ya Laurier, nkunda kuba nabinyweye cyane. Kandi buriya Laurier ntabwo uzayiteka muri tizane ngo wumve wenda n'impumuro yayo, ukiyibona gutya ugira ngo ni ikibabi cy'inturusu, keretse ku muntu uzi kuyitandukanya n'ikibabi cy'inturusu. Wagishyira mu mazi, usibye gusa n'agahindura ibara, ariko nta kintu kinini ubona byahindutseho, n'impumuro nta nubwo yumva cyane. Ariko bakubwira ko Laurier buriya no kuyiteka mu nyama, ikintu uba ukoze ku buryo essence ya Laurier, imvuga essence se uri bubyumve, essence iva muri Laurier cyangwa se huile essentielle iva muri Laurier ituma ibinure ahantu biri bishonga. Uramutse ufashe inyama ukazitogosanya na Laurier, ugafata izindi nyama ukazitogosa nta Laurier, ayo masosi yombi ukayapima muri buno buryo bukoreshwa nyine muri labo bashaka kumenya composition y'ibintu runaka, basanga babona itandukaniro rikomeye cyane hagati y'isosi yatogosanyijwe Laurier n'itatogosanyijwe Laurier. Ahangaha nahereye mu byatsi, nyango rega nawe aho uri nibura nunakurikira kino kiganiro ugira akantu ukuramo. Ntago ndamenya neza ikintu nakora kugira ngo mbashe guhinga girofle cyangwa se guhinga nyine ziriya clou de girofle, ariko ndabishaka cyane bitewe n'ukuntu nabonye akamaro ka clou de girofle. Noneho va kuri bino byo kuvuga ngo nari nsanzwe ubundi nyiha abantu bafite ikibazo cy'amenyo yenda gukuka, kwa kundi kwa muganga benda kugukurira iryinyo, urabona umuntu mukuru iryinyo riracukutse, kandi umuntu mukuru ntabwo iryinyo rye rishobora kongera kumera. Buriya iyo ufashe clou de girofle agafukayo cyangwa se turiya dusumari nyine tuba tumeze nk'udusumari, n'uduce tw'uturabyo, ukagafata ukakamasha ukagatapfuna, warangiza ukagahagika muri rya ryinyo, ukabikora nk'iminsi nk'itatu yikurikiranyije. Ikinya gihita kiza muri rya ryinyo ku buryo ntabwo uzakenera kujya kurikuza, kandi ntabwo rizongera kukurya. Ni igitangaza nyine, mba ndimo kubabwira ibitangaza bikorwa n'ibyatsi, nanjye ubwanjye ndeba nkavuga ariko si ubu ibi bintu ni ibiki? Umuntu araza ambwira ngo iryinyo riramurya, nkafata clou de girofle iseye nkahomekamo, nkamuha n'akandi mu gashashi kameze hari n'abajya babisuzugura ugasanga ndamuvuye sha, yarangiza akavuga ati aka ngaka si ubungubu kari bumvure, wongeraho akandi. Ntungane ntabwo nkongeraho akandi, njye ninjye uri kuguha doze. Abantu tuvura baba bashekeje, ayumva ngo wamuha akakubwira ngo se ngaka ngaka ngo kari bumvure, ngo ngeraho akandi, kandi njya ko muhaye ndabizi neza ko kari bumuvure, yarangiza akakubwira ngo ngeraho akandi, ukabyanga. Wabyanga
ukumva arasa nkaho yaje afite udufaranga duke, ntabwo wamusubiza inyuma, ugomba nyine kumwakira, kuko ubundi buno buvuzi bwacu usibye kuba uba ugomba kumpa amafaranga iyo naguze ibyo birungo, ubundi ntabwo bwishyuza, ni ubuvuzi butishyuza, bisa nkaho byashyizwemo abantu nyine, sinzi niba ari umutego ba nyiri imiti ya kizungu baduteze cyangwa se niba ari iki, ariko abantu benshi bazi ko bitishyurwa. Donc ntabwo ushobora kumubwira ngo consultation naya na gutya ntabwo ashobora gupfa kuyaguha. Ariko nyine umusaba ubwo bikubita gihuru, akaba ari bwo heruka, ntazanabona akize ngo agaruka kubwira ati shati zuko rya ryinyo ryandazaga ijoro ryakize akira, cyangwa se ngo anaguhamagare no kuri telefone, reka muyarukanira aho ngaho. Anyway, ibyo nta kibazo, ntabwo namucira urubanza cyangwa mukurikiza amagambo mabi. Icyo mba ngamije ni uko nabona umuntu akize, kandi ibyo ngibyo binshimisha cyane kurusha amafaranga wampa, sibyo ko amafaranga nayatangwa nayo nyine, urumva. Rero Clou de Girofle mbashije kuyihinga byanshimisha, bitewe n'uko nayo irahenda, nayo ikiro cyayo kigera muri bingahera, ntabwo ndi buhite mbyibuka neza, ariko irahenda. Noneho irobo nayiguze 3 cyangwa 4, ni nkaho ngaho, nyamara irobo ryayo ni nka 3 cyangwa 3,500 irobo enka. Barekana kugira ngo ntabwo bajya batanga nusu urobo, nyine ubwo kwihangana ukayijyana gutyo, kuko iyo ugiye kuvura umuntu nta kantu kangana gutyo umuha. Ni nako bimeze kuri za stevia yo mu Rwanda irahahingwa, ariko kugeza na n'uyu munsi naringinze ngo menye umuntu yihinga nibura nk'urugemwe, ni ukuvuga ngo njya kuyigura, najya kuyigura nkasanga hariho nimero z'umuntu uyikora cyangwa se uyidistribute, wamuhamagara akagukatira, ntabwo nzi ibanga ririmo, wamuhamagara akakubwira ngo reka ngo iyo nimero yanjye ngo ntabwo nzi ukuntu yageze aho hantu, ngo ntabyo nzi. Kumbi basigaye baza guhinga ibintu nk'ibyo ngibyo mu Rwanda, bahita babyambukana babijyana. Ibi ngibi biraza kunjyana no ku kindi kintu ndi bubaganirizaho kijyanye n'ukuntu population zijya zirimburwa iyo bibaye ngombwa ku mpamvu runaka, kandi ku buryo wowe kugira ngo uzabibone, kugira ngo uzabitekereze byakuvuna, cyangwa se ntunabitekereze tout simplement, ukabibona gutyo kubera uburyo ibyo dutekereza cyane, dutekereza gusa ibyo dupakirwamo, ukumva nta nicyo binakubwiye. Sasa Clou de Girofle nakubwiraga irindi banga ryayo mperutse kuvumbura. Clou de Girofle ikuraho iminkanyari, ukaba ufite imyaka nka 50 cyangwa 60, Clou de Girofle ukayikoresha uvanze na huile de ricin. Huile de ricin ni amavuta y'iki, bakita ngo ikirisa, castor, ikibonobono. Yego urakoze bwonko bwanjye kunyibutsa. Castor, yego, ikibonobono, ari amavuta y'ikibonobono urayafata, ugafata n'amavuta ya girofle ukavangamo n'aka olive oil gakeya kugira ngo igabanye ubukana, kuko girofle ubwayo imera nk'iryana ku ruhu, imeze nka irritant, unayisize ku ruhu yonyine gutya wakumva hameze nk'ahahiye. Noneho rero uvanga, hari ama pourcentage ubwo ninkubwira ngo ndayivumbuye ntugire ngo nukuyivumbura as such, ahubwo nuko mfite igitabo hano kiri hera, igitabo cyanjye bazakinyibe ahubwo ndaho nasana. Igitabo mfite cyitwa Yoga and Alternate Therapies, nyine cyaherekeje inyigisho zacu ubwo twigaga muri Brahma ku Marise. Hari nama formation yigeze kuhabera, nababwiye ko ariho nize bwa mbere na mbere ntangira kwinjira muri bino bintu, nababwiye ko ariho nize. Rero mu minsi ishize nagize gutya mfata icyo gitabo ndimo kugenda ndeba, kuko ni igitabo bagwa nyine ni syllabus yawe bigomba kuguherekeza kugira ngo igihe uzatangira kuvura, igihe uzatangira gukora, uzajya umenya ikizakugora muri yoga, muri
twize yoga, twiga aromaterapi, twiga hydrotherapy, twiga magnetotherapy, bino byo gukoresha magnet, ibintu nk'ibyo ngo magnetism n'ibindi, kuvurisha amabuye, kuvurisha nababwiye ko hari amabuye wambara mu ijosi ugakira sima, mbabwira ko hari n'impeta wambara ugakira umuvuduko w'amaraso, hari ibyo ufata mu ntoki, hari ibyo ukandagiraho, hari ibyo ugenda unyerezaho ibiganza n'ibindi n'ibyo nizo bita mudra, uburyo ufata intoki, uburyo byose ibyo ngibyo bigiye birimo muri icyo gitabo, nuko mba ntabonye umwanya wo kubisoma. Nagiye se nkagwa kuri icyo kintu kijyanye no gukora potion, gukora lotion yo kuvanaho iminkanyari. Lotion yo kuvanaho iminkanyari, ufata amavuta nyine y'ikibonobono, kandi abahari natwe tuba tuyafite. Ufata amavuta yo kuvanaho ufata amavuta y'ikibonobono, ugafata na makeya kuri huile d'olive, ukongeramo n'ayandi ya clou de girofle, hanyuma ukayisiga mu maso, iminkanyari itemba uyireba, ishira uyireba. Udafite ayo mavuta yose, wafata clou de girofle ufite hariya mu gikoni, ziriya ujya wongera mu cyayi, ziriya ujya ushyira mu biryo, ziriya ujya utogosa mu nkoko, ukazifata ugafataho nk'enye cyangwa 5, ugafata amazi mu gice cy'igikombe ugashyiramo, amara gushyiramo ugapfundikira, amazi ashyushye nyine ugashyiramo, ugapfundikira, ugacanira, byamara gushya ukamininira mu kindi kintu. Biba byiza iyo umininiye mu kintu gikoze muri porcelaine n'iki, idongo, gikoze mu idongo, cyangwa se nanone gikoze mu kirahuri, kuko si byiza kuminina muri plastique ibintu bishyushye. Warangiza ugakandiraho amazi y'indimu, ukavangavanga neza, warangiza ukisiga mu maso. Wamara kwisiga mu maso ukareka bikakumiraho, nyuma y'iminota 30 ugafata ipamba, ugafata n'amazi asanzwe nyine meza, ukihanagura. Wamara kwihanagura ukisiga ka olive oil cyangwa andi mavuta nyine wisiga, vaseline. Umva iminkanyari irashira, ubikoze nk'inshuro nk'enye cyangwa 5 zikurikiranya, iminkanyari yashira burundu. Abantu bakajya bakureba bakakuyoberwa, bakavuga ati none se yavuye kwibagisha, yakoze chirurgie plastique cyangwa. Umva rero ko bandimo kubarangira utuntu twiza. Abantu tuganira ku mbuga nkoranyambaga b'inshuti zanjye ntago bajya banyiyumvisha, ariko ndabyumva nanjye impamvu batanyiyumvisha. Vanga nzabaha amakuru ya meditation mazemo iminsi, mu byo bita ndabirambiwe. Umuntu yagereranya na za kanyarira, na bya bindi bita ngo ni mu buvumo. Bavandi, hari igihe nzafata umwanya nsaba imbabazi abantu bose kubera ibintu bijyanye no guca imanza. Vraiment, je vais vous demander pardon et pardon encore, kuko ntangiye kugenda mbona igihe ukeyuka imbere yanjye cy'ibintu najyaga buri gihe numva nshira imanza, kubera icyo abantu bajya mu butayu, kubera icyo abantu bajya mu misozi, ese bagiye gushakisha Imana. Muvandi, hari igihe kigera ugasanga guca inzira ya wenyine, inzira wisangije, inzira wihererana, inzira wiharira, inzira navuga iri complex, cyangwa se inzira nanone witwaramo ukumva umeze nk'uhagaze hejuru ya biriya bicu kubw'ubumenyi runaka. Hari igihe kigera ugasanga wavomeye mu kiva, cyangwa uravomera mu kiva, cyangwa uravomera mu kiva. Impamvu ndi kubivuga gutya ntibigutungure, ni uko Munyarwanda yaravuze ngo nta mugabo umwe. Ndaravuga ngo umugabo arigira yakwibura agapfa,
ariko navuga ko njyewe nshyigikiye kuvuga ngo nta mugabo umwe, kuko umugabo wigira yakwibura agapfa, ntabwo ari imvugo dukwiriye gushyigikira nk'abantu. Pasike uyu munsi wagutereka ku isi ya wenyine ntabwo nzi ko wasavayivinga, ntabwo wabaho. Buriya reka mbabwire n'ikindi kintu mutari muzi. Wari uzi ko kuba uhumeka umwuka ukabasha kuwusama ari uko hari mugenzi wawe uba uwurekuye? Burya bagushyize mu ishyamba rya wenyine ukagumya ugasama umwuka wa wenyine ari mu ishyamba, ushobora kuwusama igihe gito ugapfa, cyangwa se wenda ku bw'amahirwe ukahasanga ibindi bisimba bikajya biwuhererekanya kugeza igihe wongera ukakugarukiraho, ariko ntibakubeshye iyi si bayiguteretseho wenyine ntabwo wayimaraho kabiri. Iki ngiki ni ikintu nitegereje jenoside ikirangira, twinjiye ahantu mu nzu turimo kujya gutashya inkwi, ndahibuka gutya rwose ni ahantu Kibagabaga cyangwa i Nyarutarama gutyo, dusanga isazi zarapfuye. Kubera ko isazi zahabaga zatungwaga n'uko abantu bo muri urwo rugo babaga baratetse ibyo kurya bisigaye, isazi zikabona ibyo zijya kurya, zikabona ibyo zishomba muri puberi. Sasa abantu bari barahunze barigendeye, isazi zarahabaye zigeze aho zirarya ibyari bihari, bishize nazo zirapfa. Twazisanze ziri aho ngaho ziragaritse ari nyinshi cyane, nta kindi kintu gihari. Imigati yarumye cyane, ibyo kurya byari bihari byarumye cyane, twitahiriza inkwi tugira gute, ariko ukabona ko ubuzima ku isi bugirwa nuko buri kiremwa cyahumetse umwuka kiwuhereza ikindi, hanyuma ibiti bikabika umwuka mubi bikaduha umwiza. Video iherukaho ndumva mperuka kubereka ndimo gutera igiti. Yego nuko nkuko bimeze ku isi buriya, kugira ngo ubashe kuyibaho, kugira ngo ubashe kubaho ku cyo bita survivre, nuko haba hari ibindi biyiriho, none ibyo biremwa cyangwa se diversite igakunda, kubera ko muri kumwe muri benshi nyine ku isi, cyangwa harimo nuko kuganira nyine, harimo nuko guhana ibitekerezo, no kugira ibyo duhurizaho nyine. Wabisobanura utera? Nuko nguko, nukuvuga ngo hari ibiganiro tuganira duhurizaho, tugahana ibitekerezo, tukagenda dusabikanya, ubuzima bugakomeza, ubuzima bugakunda ku isi. Now mu bintu byinshi natanzeho ibitekerezo, cyangwa se nasabwe gutangaho ibitekerezo n'inshuti zanjye, ariko nkifata, kuko ndifata yes, nsigaye mbyihorera kubitangaho ibitekerezo. Nk'uwitwa Happy yambazaga ibijyanye, yavuze ku bijyanye n'abatinganyi, mubwira ko ibyiza ari uko ntabivugaho. Ariko reka njyewe nigarukire ku kindi kintu ahubwo nacyo kindaje inshinga, ko icyo abatinganyi rega burana nubwo kinakomeye cyane, gusa ntabwo wavuga ko cyoroshye, parce ni izingiro ry'ubuzima still. Ni ukuvuga ngo ni impamvu yo kubaho. Umuntu aravuka akisanga ari umutinganyi, ariko aba yavutse hagati y'abantu babiri badahuje igitsina. Bivuze ngo isi igize ingorane, reka mbivuge gutya, bivuze ngo isi igize ingorane, nimvuga ko ari ingorane wumve ko ntago mbivuga ko ari ukurwanya abatinganyi, niko bavuka, niko bisanga, bisobanura bavuga ko baba barisanze muri icyo kintu. Navuga rero ngo isi igize ingorane, abantu benshi bakisanga muri kiriya kintu, inyoko muntu yagabanuka ku isi. Yes, yagabanuka ku isi. Nese niba umugore n'umugabo bahura kugira ngo babyare umwana, noneho igihe kikagera ibyari uguhura kugira ngo havuke umwana, hakabaho deviation sexuelle nk'uko babivuga. Abantu niba tuvuge abantu ku isi bose, n'ubundi ntabwo bose ariko baprocreate. Hari abashaka ntibabyare kandi bashakanye badahuje igitsina, ariko urubyaro rukabura. Ibaze rero noneho
hejuru ya babandi bashakana bakabura urubyaro atari bo biturutseho, haje izindi couple z'abantu biyemeza kutazabyara, cyangwa se bakavuga ngo tuzajya dushaka umwana hirya tuze tumurere, cyangwa se tuzajya dushaka intanga, cyangwa se harimo uburyo bwinshi bukoreka nyine bitewe n'aho amasoko arimo kugenda agana, abacuruza intanga, abacuruza iyo myambaro y'abo bantu, abacuruza imiti y'abo bantu, abafite byinshi, harimo ibintu byinshi cyane, harimo na agenda ndende, ni agenda ndende, na agenda ndende, agenda mu gifaransa. Hanyuma wenda tutagitinzeho cyane, ubona ko nyine barakubwira ngo ni uburenganzira bwabo, bakakubwira ngo nabo bafite uburenganzira nk'abandi bantu, ariko rero sintekereza yuko wenda basabirwa uburenganzira nk'uko wenda tubusabira abavukanye ubumuga, harya buriya nabwo bubarirwa mu bumuga, ni LGBTQ, hari ibintu nk'ibyo, LGBTQ. Byaterwa, tuzakomeza kugenda twenda tubyumva, bagende babituganiriza, ba nyirabyo nabo ntibasinziriye, ntabwo bari maso, ariko nabivuga bari maso, bariteguye kubivugaho no kwagresa umuntu ugerageza kubereka ko atabashyigikiye. Ibi ngibi ndabivuga mbizi, iyo umuntu agaragaje ko atabashyigikiye aribasirwa, ushobora no kugira ingorane rwose utazi n'uwuzi guteje uwo ari we. Byaba byiza nyine umuntu ajye yifata ku ngingo nk'izo ngizo, kuko nta mpamvu yo kuzira ubusa abantu. Niba ari uburenganzira bwabo, ubwo werinde izamu ryawe, sibyo ra, werinde izamu ryawe, ubundi nabo barekera uburenganzira bwabo, nk'uko baba bafite ababibasabira, banashyizemo n'amafaranga menshi cyane, na za leta ugasanga zirababererekera ku mpamvu imwe cyangwa iyindi. Byaba byiza nyine umuntu ku giti cye nkanjye ntabyivanzemo cyane, ntabitinzeho cyane. Reka nivugire ku kijyanye no gukuramo inda, nicyo witwa Kaya ndagushuhuje yansabye ibitekerezo, ndamwira ntago nyine wowe ngo wowe ngo ubibona ute? Ngo ubibona ute? Mbibona nte? Ibaze wumva ahantu tugeze, sibyo? Tugeze ahantu inzego, ariko naza kuvuga ibitari byo kuko inkuru nayibonye rwose, inkuru narayibonye bavuga ukuntu ngo bateranye ngo kugira ngo bavuge gukuramo inda, ngo u Rwanda rwifatanyije n'isi yose kwizihiza umunsi wo gukuramo inda, wo gukuramo inda, bagahita baguha noneho na kritere zemewe. Bavandi, iyi si tuyiriho kandi twayisanzeho gutya. Nta wigeze avunyisha kugira ngo ayinjireho, nta wigeze asaba uburenganzira kugira ngo ayinjireho, nta n'uwo bigeze bagisha inama byibuze. Ariko urumva ibyo bintu uko ari bitatu, ni ukuvuga ngo wowe ubwawe ntiwigeze uvunyisha kugira ngo winjire kuri ino si, sibyo? Nta n'uwigeze agutumira wisanze uhari gusa. N'ubusibye no kugutumira, nta n'uwakugisha inama ngo akubwire ngo ese urashaka kuza ku isi cyangwa ntubishaka. Ese urashaka, wenda ubihakana uvuga uti nkurikije umuriro uri harangiye, ibyiza nuko ntajyayo. Wisanze hano gutyo gusa cyane rwose. Dore ngiyi nkuru mpise nyibona. U Rwanda rwifatanyije n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo gukuramo inda mu buryo bwizewe. Cyane abantu banateranye benshi, ubona ko mu buryo bwizewe. Ngo komeza wumve radiyo Rwanda, urumva ko ari n'ibintu
byashyizwe kuri RBA. Abakenera serivisi yo gukuramo inda ishobora kuba yaracishijwe cyangwa se yarateguwe igacishwa kuri radiyo Rwanda, nyine radiyo y'igihugu. Hano ndimo ndabona kuri Facebook barabisharinze, byasharinzwe n'urubuga rwitwa rba.co.rw, rba.co.rw. Nuko bimeze nyine, wumve ko atari impuha cyangwa se ko atari ibintu ndi guhimba. Birahari. U Rwanda rwifatanyije n'isi yose kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo gukuramo inda mu buryo bwizewe. U Rwanda rwifatanyije n'isi yose, inshuti zanjye. Reka tubyihorere, reka njye mbabwire icyo mbitekerezaho, ko mbitekereza. Nababwiye ko iyo ugiye kuza ku isi ntawe ukugisha inama ngo akusabe kubyemera, nta n'uwugutumira, nta n'ubwo wowe ujya ubidesida ngo uvuge ngo njye ngiye ku isi, ngiye kubayo, ahubwo wisanga uhari. Bivuze ngo kuza hano ku isi si umugambi wawe bwite, ntabwo ari icyemezo cyawe bwite, ntabwo ari urukundo uza uhakunze komutere. Ariko kugira ngo ibintu bikorohere, igihe umaze kumenya ubwenge, wakagombye kuba utekereza ku mpamvu nziza zakagombye kuhakubesha, arizo intego y'ubuzima. Intego y'ubuzima bashaka kuyimenyaho byinshi, nyine muzabe mugenda musoma ibitabo ubuzima bufite intego cya Warren Buffett n'abandi bagenda baha abantu impamvu yo kubaho. Kuki tugomba kubaho, kubera iki duhari, ese twakagombye kuba turi hano kubera iki, cyangwa kuba twaranyuze hano kuri ino si byakagombye kuba binyuzwa mu yihe nzira, sibyo? Kugira ngo igihe uzasohoka hano ku isi nibura abazajya bakwibuka bajya bavuga bati ibyo byose nubwo nta muturirwa yasize ahubatse, yahasize ijambo. Siko bimeze se? Yahasize ijambo, cyangwa se yahasize igitekerezo, cyangwa se yafashije abantu, cyangwa se hari abantu yavanye mu nzu z'imbohe, hari abantu yakuye kwa muganga bari bahezeyo, hari abantu yafashije, hari abantu yigishije umwuga, hari abantu yahaye ubuzima. Uyu munsi wenda ushobora gusanga umuntu, hari abajya bavugwa bitewe nyine n'impamvu amakiriziya babamo cyangwa se amatorero babamo, ugasanga nyine hari ukuntu bavugwa ukumva ibikorwa byabo byarashyigikiwe n'iki, ugasanga baravuga bati kanaka yanyuze hano, yafashaga imbabare, yagiraga gutya, ibikorwa bye bikagaragara kandi bikanahabwa agaciro n'abandi bamusimbuye ku isi. Sasa rero iyo uhise uza ukavuga uti gukuramo inda mu buryo bwizewe, ahangaha ndagira ngo nibarize abakirisitu, cyane cyane abakirisitu ba Pentekote. Nimvuga Pentekote ntimwumva ADEPR gusa, abakirisitu b'abanyamwuka bose bavuga ko gukuramo inda ari icyaha. Nibarize n'abakatoliki, nabo bavuga ko ubuzima bw'imyororokere mu madini yabo, mu mavuriro yabo, badashaka umuntu uboneza urubyaro, kuko kuri bo kuboneza urubyaro ni icyaha. Abayisilamu sinibuka neza icyo babivugaho, ariko ntekereza ko nabo bazi neza ko ubuzima bw'umuntu butangira akiri mu nda, ntabwo butangira ari uko ageze ku isi. Intangangore n'intangangabo zikimara guhura tayari buri ubuzima buba bwatangiye. Ubuzima buba bwatangiye, uburyo Bibiliya nayo ivuga uburyo Imana iteranyiriza amagufwa y'umuntu mu nda ya nyina ahataboneka. Ndumva niba atari muri Ezekiyeli n'Izaburi, Bibiliya sigaye narasebye, sinibuka neza aho hantu hari, ariko Imana iteranyiriza, niba ari Yobu wateranyirije amagufwa yanjye mu nda ya mama, andi datera mu mwijima. Ibyo bintu ni ibintu biri sacré, usibye gusa kuba uyu munsi abasiyantifike basigaye babizanamo ubwenge bwinshi, bakabasha gupima, bakamenya urusoro, bakamenya uko intanga ihura n'indi, bakamenya uko
ku byumweru ibi n'ibi umutima utangira gutera, ku byumweru ibi n'ibi umwana atangira kumva abari hanze y'inda ya nyina, ku meza ya n'aya umwana aracurama akareba hasi, warya ibi n'ibi. Izo ni siyanse, kandi siyanse ni nziza. Ariko se banyamadini mbibarize ko mwaje bwa mbere muvuga muti no kuboneza urubyaro ubwabyo ni icyaha, ari nacyo najyaga mbabwira ko ukavuga ngo umuhungu n'umukobwa ntibagakundane. Umunsi noneho habayeho gukundana kw'abahungu babiri cyangwa abakobwa babiri, kandi waraje winika yuko umuhungu n'umukobwa ngo iyo begeranye kiba ari icyaha, noneho haje ikirenze indengakamere cy'abahungu babiri. kandi noneho mu muco wacu iyo tubonye umuhungu yinjiye mu nzu y'umuhungu wacu tuba twumva ari ibyo, iyo tubonye umukobwa yinjiye mu nzu y'umukobwa wacu tuba twumva ari ibyo, ari ibintu byiza. ariko ubu nabyo bisigaye bintera impungenge. Umukobwa yinjirana n'umukobwa wanjye mu cyumba, agatima kagahita gakubita kuri LGBTQ. Wumva aho tugeze. Ngarutse kuri ibyo byo gukuramo inda rero, sibyo muje muvuga muti iyo miti yaho napa murimo kunywa, Imana irimo irareba izo mpinja murimo kwica. Impinja ibyo byose muri Ngara Creative Arts nababwiye ngo iyo tugarutse muri gakondo yacu dusanga hari ukuboneza urubyaro kwahabaga kutagira ingaruka, kutagira icyo kwica, kutabangamiriye yaba ari iyo ntanga. Ariko mwabyise ibipagani, sibyo? Mwabyise ibipagani. Kumanikira mwabyise ibipagani. Kuboneza urubyaro ukoresheje imiti ya kinyarwanda mwabyise ibipagani. Kunywa igikukuru ni ibipagani. Kunywa imbuto z'ipapayi ni ibipagani. Ibyo byose ni imiti ya kinyarwanda ifasha. Kunywa umuhoko hagati y'umunsi wa mbere n'uwa karindwi umuntu afashwe ku ngufu, ni urugero, cyangwa se agasambanywa, cyangwa se yaraye inkera. Ubundi mwebwe nuko mudashaka kumva n'ikintu. Mvuga ngo niba kubwira ngo kera boheraga abakobwa batwaye inda, ntago babaga babajije ko batwaye inda, ntago aricyo kinini babaga babajije. Babaga babajije ko yabaye ikigoryi ntiyaganirira nyirasenge ngo amubwire ati ibyaraye bimbayeho ni ibi ngibi, none ntabara. Buriya mu kinyarwanda harimo imiti ikora nka pilule du lendemain. Sibyo ko burya amazi aba yarenze inkombe, nabwo ngiye kuri nge sinakabaye nyikoresha cyane. Ntekereza ko kwirinda gusambana cyangwa se gusambanywa cyangwa se kuryamana igihe cyose ukiri umukobwa w'inkumi nibyo biri de rigueur. Ariko noneho biramutse bibaye ngombwa ko biba, hari imibare. Ntabwo umugore asama kuva kuri tariki ya mbere kugeza kuri 30 abasha gusama. Ni ukuvuga ngo agira iminsi yitwa ovulation aba agomba kwirindamo. Afite ukwezi kuguhindagurika yakagombye kuba abizi nabyo. Kuba utiyize ubwabyo byakagombye kuba bishyirwa mu byaha, byakabaye bihanirwa. Muri Misiri ya kera babaga bazi n'uburyo unyara ku ngano ukamenya ko wasamye. Wanyara ku ngano wari ubizi neza ko wasamye ukamenya n'igitsina cy'umwana utwite. Ibyo byose ni ibintu byari bihari. Iyo mvuze Misiri ya kera mvuze na hano kuko icyo gihe imipaka yari itarakatwa. Ariko byose twarabyambuwe tubihindurwa ibipagani. Hanyuma bimaze guhindurwa ibipagani turagenda twiyongera mu buryo bwa cyenyege butagira gahunda. Nibyo abantu bajya bibaza ngo ese ngo ko Salomo yashatse abagore 1000 ariko akabyara abana 3 gusa. Yego nyine hari hariho tekinike. Hari hariho tekinike. Cyangwa wenda nibo bagaragajwe gusa. Ariko nunagenda ukajya mu mafoto n'ibishushanyo byose bishushanywa muri Egiputa ya kera, ntabwo umugabo yabyaraga ngo akomeza abyara hageze hose araratenda gute. Cyangwa umugore yumve yuko umugabo niba adahari aho azahurira n'umuntu wose agomba gusaba gute. Babaga bazi kwigenzura, babaga bazi kwitega amatwi, kuko nta na televiziyo zabarangazaga, nta madini yabaga barangaza. Yajyaga mu mugongo icyo bita regle.
ziriya menstruation yajyaga mu mugongo agatangira gupfundika amapfundo hariya ku rugo, buri munsi apfundika ipfundo, buri munsi apfundika ipfundo, akamenya ku ipfundo rya kangahe haramutse hagize ikiba nabyuka nk'umuhogo. None mwese murasinziriye, murahondobereye. Barangije bamaze kubaca kuri ibyo ngibyo byose babwira ngo nibipagane, bamaze kubakura kuri ayo mapfundo mwapfundikaga, bamaze kubakura kuri za njyo mwakoreshaga, hari indyo banyaragaho, ugahita ukurikira impumuro y'urwo rujyo ivuye muri urwo rujyo. Hari ivu iri ngiri ryo muziko, hari uburyo barikoreshaga. Ibihore bino bisimbuka mu gishanga babyita grasshopper, bamenyaga ukuntu babikoresha. Mwebwe murasinziriye. Ahantu yihagarika mu ntanzi z'urugo yajya kubona akabona igihore cyahaje, akamenya ibyabaye. Barangije bahita bababuganizamo za mikorojino. Mikorojino ukayifata umwaka, wayireka ugahita utwita inda y'abana 6 cyangwa ugahita utwita inda y'abana 10. Kuko imisemburo yawe mikorojino yaragiye irayidwanga, cyo bita kudwanga, cyo bita kudurumbanya. Noneho ndibariza abantu ba ADEPR abantu babakizwa, abapanadepe, abantu babakizwa, abantu b'abakristu, abayisilamu, abanyagatulika, muvuga muti kuboneza urubyaro n'icyaha, ngani mu bigereranye no kuba uyu munsi abantu bakora umunsi mukuru, bakizihiza umunsi mukuru wo gukuramo inda mu buryo bwizewe. Umbwire ari ukubuza intanga guhura n'indi, ari ukubuza intanga guhura n'indi, ari no kureka zigahura ukajya kumena iryo igikomeye ni ikihe? Ndibwibariza ibibazo ngiye hano gusa, kuko ninjya kukubwira ngiye ibyo ntekereza dushobora no kubipfa. Mushobora no kugira ngo ndwanya gahunda za leta. Ntabwo ndwanya gahunda za leta, kandi nanjye ndi leta. Erega ari ikintu mutumva, nanjye ndi leta, sibyo? Leta ni ndese, ni wowe nanjye. Nindwanya leta nanjye ndaba nirwanyije. Ahubwo tuvuge ngo ni iki kintu twakora, sibyo? Izo nama mpuzamahanga ziza kudushyiriramo ibintu biza kudurumbanya mu muco wacu. Ahubwo yaba byashobokaga ngo bamwe bajye babyitabira, nibiba ngombwa abandi be kubyitabira, kuko ubona hameze nk'ari nk'umugambi utari mwiza ku banyafurika surtout. Ndabivuga. Iyo ugiye hari hakurya mu bihugu byabo kandi byateye imbere, usanga abahungu n'abakobwa bitsiritanaho bari kumwe hose, ariko ntabwo usanga 17,300 mu mwaka umwe by'abatwara inda zitateguwe. Ibi ngibi byose nimbabwira ko ari imipango, ntimuzajye muvuga ngo Jerry ngo ni umuntu w'umunegationiste, ngahora abona ibibi. No, muribuka bafata amashuri, uzi kugira ngo bazajye kwemerera yuko mu ishuri ry'abakobwa hakwinjiramo umwana w'umuhungu, uzi kugira ngo bazajye kwemera ko mu ishuri ry'abahungu hakwinjiramo umwana w'umukobwa. Jewe ndabibabwira muri 90 kumva ko umwana w'umukobwa yakwambara isarubeti byonyine yari ikosa. Ibyo byose birakorwa kugira ngo ikigufitiye akamaro kigushyirwe kure, ubundi ahasigaye uzasigare noneho igihe bazakigushyirira imbere noneho wakiboneye uburenganzira kizahita kikurangiza. Nuko abantu babujijwe kwambara ipantaro, aho bayambariye bambara kora, bambara na buciko. Kandi nugenda ukagera ku maplage yabo urasanga niyo pantaro batayambara bakambara. Ariko nugaruka hano ukabona umukobwa ikibero cye gusa, urahita kabandi haguruka utangire kumwiruka inyuma, ntumuzi, ntugize ute. Mujya mubabona barimo babitsiritaho ndibuka tuye gufata indangamuntu wari witsirise ku wundi, sinzi nuherutse kubikorera ngo mu isoko rya Byumba arangiriza ku mugore w'abandi. Ibyo byose ni ibintu bikorwa cya kindi kigufitiye umumaro, cya kindi ugomba kubana nacyo, cya kindi udashufite ahantu uzahungira, bakabanza gusa nk'abakikugunga, noneho wowe bazakikurekurira kikaza kimeze nk'intare y'inkazi gita kigusamura. Kubera iki? Mwarabemereye.
mwarabyemeye. Yaba byashobokaga ngo abaperezida cyane cyane b'ibihugu byacu batangire kuboyikota inama ziva ku rwego rw'isi zigenda zishyiraho bene ibyo byemezo biteza urujijo mu bantu, biza kudurumbanya umuco wacu, bikadukura mu muco wacu, bikadutera ku wundi muco nawo tudateze kuzagenda ngo dufate. Abahungu n'abakobwa barabanaga hano mu Rwanda, umukobwa akirirwa amabere ari hanze, umuhungu ntanamukenere. Ndetse abandi umuntu yavuga nk'ibihomora cyangwa se baba bafite ahantu babimenyeye ku bandi bantu, abagore b'ibirongore babibigishije n'iki, ariko nabwo byaba akaba azi ko agomba kwegera nyirasenge akamubwira ngo byaraye bingendekeye gutya na gutya. Ese ubundi leta, njye ndibariza leta, inzego zifata ibyemezo, murinda mutekereza gukora inama yo kwizihiza gukuramo inda? Umuntu asama inda ayinyweye mu mazi, umuntu asama inda ayinyweye mu mutobe, ese ayirya mu biryo? Ni ukubera ko hari ikintu aba yakoze gituma iyo ndibaho. Sasa kuki mutabigisha ahubwo kuboneza urubyaro ngo mugabanye kugumya gukururira umuvumo igihugu mwica impinja? Hari impamvu zigera muri enye zemewe zo gukuramo inda. Izo ngizo ntabwo ndi buzigeho cyane. Hari impamvu yo kuba wayitewe na mwene wanyu, kuba wafashwe ku ngufu, kuba ubuzima bw'umubyeyi bwugarijwe, ubuzima bw'umwana bwugarijwe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko se reka tuvuge ku ufatwa ku ngufu. Ufatwa ku ngufu bakamusambanya uno munsi, mwamushishikarije ahubwo kugana farumasi agahita anywa pilule dirandome, iriya bita morning after pills, akayifata, iyo nda ntijyemo, aho kugira ngo muzajye kubyiringa nayo nyuma y'amezi 3 yaramaze kuba umuntu. Kuki mutabigisha ahubwo, kuki mutabigisha swati gufata urunigi? Kuko hariya ngenje je doute fort, ntabwo simbishira amakenga ko abashaka gukurishamo inda bose ari bari itegeko ryemerera. Ndatekereza ko harimo n'abandi bafite imibonano mpuzabitsina yo mu kajagari, akaryama aha, ejo akaryama hariya, ejo bundi akaryama hariya, yabona yasamye akagira ubwoba, agatangira agahimba ati bamfashe ku ngufu, byagenze gutya na gutya na gutya. Kuki uwo munsi bagufataga ku ngufu? Iyo yari umuntu wafashwe ku ngufu koko atari ingeso afite, yazajya yumva ko yafashwe ku ngufu agahita anyarukira kwa mudugudu, kwa mutwarasibo, ku mujyanama w'ubuzima, akamubwira ati byangendekeye gutya na gutya na gutya na gutya, none nkora iki? Agahita amujyana kuri poste ya Isange One Stop Center cyangwa se ku kigo nderabuzima, bakabivuga, bagahita bamushakira morning after pills. Burya no mu rugo bayimushakira, burya n'umukene yakwemera akabwira n'umuturanyi, burya mwana yizishaka rega, kuko amafaranga muzahemba abadokiteri bo gukuramo inda, kuko hari n'umudokiteri utazabikwemerera, uzakubwira ati ngewe nahawe mission igihe narahiraga maze kubona diplome y'ubuganga, nigiye kuvura sinigiye kwica. Barahari, nuko wenda kenshi mutanabivuga, ariko ntajye umbwiye ngo nkuremo inda umuntu. Nakugano ya kugeza ubu ngubu ubumenyi namenye cyangwa se naho mpagaze, ntabwo cyo gukuramo inda cyo kirimo, nagihakana. Rero nimubabwire muti mufate urunigi, mugende mujyane n'iyi kalendari, ujye ubara aya matariki nazajya bakimeze gutya, ujye wirinda wifate. Kandi se kwifata bigoye hehe? Ko burya wifashe ukumva byanze wanakoresha nako gakingirizo, ariko ukirinda. Ariko ibyo bingibyo barabikozwa, reka da. Arategereza nabona imihango itaje atangira papayike, atangira yivuga ati buriya izaza no gutaha nabona itaje mu kwa 3 abari bwatangira ibihaha by'umwana byaratangiye kwirema, ubwonko bwariremye, amaso ari amaso, amaguru ari amaguru, birimo bigenda byirema, akaba kangana nk'igishyimbo, ariko ari akantu nyine ubona ko ari umuntu, ahazajya ijisho hagaragara, ahazajya ibitsi cyagaragara, aho amaguru azitera hagaragara, kameze gutya, utujanja aho tuzaza,
nyamuneka ko mutazi ubuzima uko butangirira mu nda y'umuntu mwaretse kwikururira iyo mivumo kuko mukuramo inda. Njye ntago mbashyigikiye, ni ukuri kw'Imana ntago mbashyigikiye. Mubyumve ko nitandukanyije imbere ya Nyagasani n'umuntu uzana itegeko akavuga ngo itegeko rya muntu ryemera ko bigenda gutya na gutya na gutya. Ahubwo njye nshyigikiye ko hakorwa ibishoboka byose abantu ntibasame inda zo kuzajya gukurwamo. Rero wenda nanzura hano navuga ngo ubaye uri umuntu koko uri pro life, pro life ni ukuvuga ngo ushyigikiye ubuzima, wakabaye ubwira aba bakobwa bakiga, ukabigisha kubarisha urunigi, ukabigisha kubarisha karandiriye, ukabashishikariza gukoresha agakingirizo igihe byose baba babikoze imibare akabona arimo aragwamo, kandi ibyo bintu arashaka kubikora. Reka mbabwire, dore ikindi kintu cyica ibintu ni uko mutajya mwemera ko abakobwa nabo babishaka. Burya ajya kuyitwara yatunayishaka ajya kuyitwara nyina ari kuvuga akamubonamo ibize bihehesha. Burya ajya kuyitwara noneho njye ikintu kinambabaza cyangwa se gituma bino bintu bifatira umwanya nkanabitekerezaho nuko kenshi uzasanga bashaka gufata umwana w'umukobwa nk'umuntu uri innocent muri kino kibazo. Bafashwe ku ngufu, yayitewe na mwene wabo, yayimuteye ate? Ko benshi na benshi uzasanga aribo babiterete. Ubuse nusanga hari umukobwa witeza inda uzabigira ute? Akayiteza ku bushake. Ahubwo iwabo bahaguruka basara bamwereka noneho gahunda ukuntu zimeze, cyangwa se wa muhungu amwihakanye akaba aribwo atangira kuvuga ati noneho wayinkuriramo. Ariko kuyiteza byo yarabigizemo uruhare, yarabigizemo uruhare. Ni inywere mante, ingini ni mante poivre, ukanya nasoromye nshyiramo amazi banarazinze ari hanze. Ahantu maze ibyumweru 2 cyangwa 3 cyangwa ukwezi mbamaze kuhagira ibyatsi byanjye nkeneye mu buzima bwanjye, nkarebeye ngo ni iwanjye cyangwa si iwanjye. Nafisha ngombwa nuko mbona ubuzima bwanjye bugenda neza. Yes, baraziteza, hanyuma leta ikaza kwishyiraho umusaraba, ikaza kwishyiraho umuvumo wo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo gukuramo inda. Reka mbabwire rero, izi gahunda zose n'izindi ntaburi buvuge kubw'umutekano wanjye, ni gahunda zigamije kurimbura abantu buke buke. Ni gahunda zigamije kurimbura abantu buke buke. Mu gitondo nibwo nari ndimo kuvugana n'umwana twahuriye mu nzira, amwanga arashaka ngo akazi yawe, twahuye agenda arambwanga arashaka akazi. N'umwana nubwo mwita umwana ntago ari muto, yari mu myaka 21, afite 21, ahanga ati mfite n'ibyangombwa byose, humura ngewe ndangira akazi. Ndamugana ahantu mfite nzi hari uhakeneye umukozi, akira nimero yanjye ningiraho menya nzakurangira. Imyaka 21 yarangije segonderi, nta hantu afite, arashaka ahantu yakora mu rugo. Ese iwanyu byagenze bitati? Iwacu ati barantorotse, ati n'abantu bari ngo n'abantu bamwadopse, bamaze kumwadopta amaze kuba mukuru bahitamo kumutoroka. We guhako abantu niba atambeshye ino si ifite ibibazo. Ni gute na rero umwana yamara kugira imyaka 21 akaba aribwo nibuka kumusiga mu nzu y'ubukode? Haryo ubwo uba wumva ikintu ubukoze kiba ari igiki? Ikintu ubukoze kiba ureze umwana uramwadopse, umaze kumwadopta we cyakora abantu bagisigaye bagwa mu ngorane zitandukanye. Ushobora kwadopta umwana ufite ubuzima bwiza, noneho igihe kikagera wenda ibintu biri gukenesha abantu ni byinshi. Nge niko ndi kubitekereza, ibintu biri gukenesha abantu ni byinshi, hanyuma hakiyongeraho n'iki cyorezo, byose byamara kumukenesha n'inzu yari afite abona amaze kuyitakaza, agahitamo kujugunya umwana. Ntabwo najugunya umwana, aho nagwa nahagwana nawe. Ni impamo y'Imana, kandi bimbabwira nibyo, bimbabwira niko bimeze. Aho nagwa nahagwana n'umwana wanjye. Ntabwo nakiyemeza umwana natangiye kurera afite imyaka 2 cyangwa 3 ngo nagira 21 aba aribwo azabyuka asange nimutse.
nyirinzaza yimukingireho amubwire ngo igendere ngo ntabwo umwana arimo arabungana igikapu mu muno mujyi. Mwana we navuze si uyu mwana mujyane cyakora azambabarire yongera ampamagare azampamagare nafashe nimero ye ko byagenda kose ngomba kugira ikintu nkora. Noneho ikintu kindi kimbabaza ni gute umwana arimo kurangiza segonderi nta kintu na kimwe azi gukora. Uko n'abantu barimburwa buriya ntabwo mubizi, cyangwa se niba munabizi mubirenza amaso ntimushaka kubyumva cyane ntimushaka kubitindaho. Ni ukuvuga ngo hari ubwo nari ndimo nganira n'abantu bamwe bigisha abana ibintu bijyanye no gukora utu tuntu tw'amakinamico n'ibiki twari twabasuye muzi ko Ingara Creative Arts Network tugenda tugana muri urwo rwego rwo kugenda dushaka kwinjira cyane muri arts. Noneho tubasuye ndababaza n'iseni abana mwakira kugira ngo mubigishe ibintu by'imyuga bafite n'ibyo kwigisha imyuga mufata abangana iki ngo tugomba gufata ngo bari hejuru y'imyaka 20. Kubera iki se bari munsi y'imyaka 20 mudashobora kubibigisha ngo ntabwo byemewe muri leta ngo ko twigisha abana ngo ibyo bintu uko twaba tubangirije amahirwe. Mubangirije amahirwe se gute ko n'ubundi umuntu ari kurangiza kaminuza akagaruka kwiga guteka cyangwa akagaruka kwiga gukora imyuga yindi itandukanye y'amaboko kandi arangije kaminuza ngo nta kibazo nyine uko niko leta ibishaka. Uko niko leta ibishaka muzadusobanurire neza iyi porogaramu niba ari UNESCO yabibabwiye niba ari iki, ariko ubundi twe ingenzi ko bishobotse guhera muri maternelle muzo bita Montessori abana biga bafite imakasi bafite ibikwasi n'inshinge babigisha no kudoda babigisha no gukorosheta. Ugasanga umwana nubwo yagira gutya igihe kikagera akava mu ishuri afite za skills zishaka kumubeshaho. Uko niko twisanze duhinga imboga, uko niko twisanze tuzi gukorosheta tuzi kubaha imisambi tuzi kwaza imyuko. Ibintu byapinzwe cyane ariko ngiye kuri nge sibo yasimba ipinga kuko bituma na wa mwanya ufata uri kubitekerezaho reka urumva umenye ko uwo mwanya ufata uri kubitekerezaho ufite icyuma ufite n'igiti urimo urahata urwana nacyo. Uwo muntu uri guhata igiti akoresheje icyuma bahatisha ibirayi atandukanye n'uwamaze uwo mwanya areba televiziyo. Niba mutari munabizi atandukanye n'uwamaze uwo mwanya areba televiziyo cyangwa ari muri internet. Ibirimbura abantu buriya ni byinshi. Nujya kuri uwo mwana ugasanga afite imyaka 21 ntiyabasha no kwiterera igipesu ku ishati. Nuko hari porogaramu yamushyiriweho kugira ngo buri kintu cyose ajya gikorerwa ubundi we nibiba ngombwa azishore mu bitashobotse. Si cyo cyonyine rero ubwo nyine ni ukuvuga ngo nihashyirwaho n'izo gahunda zo gukuramo inda hagashyirwamo n'izo gahunda z'uko abantu bagomba kubaho bameze nk'abatendetse ahantu nta shyikizo nta musimamo nta gihagararo kizima umuntu afite. Uko niko abantu barimburwa buke. Noneho ukazasanga n'ibizihuzwa na za porogaramu bajya bavuga ngo ni za Murato project buriya nayo uzayibona ni kwa kundi bagenda bagateza intambara mu bihugu birimo abazungu. Noneho abazungu bagahita batangira gukwizwa mu isi. Barimvuga abazungu bumva buruhu rwera bagatangira gukwizwa mu isi. Bamara gukwizwa mu isi aho bagiye bakagera bagahita batangira kugenda babyarana n'abaho hakavukamo abantu b'ibyimanyi. Inyoko y'umwirabura ikagenda irimburwa gake gake. Uko niko byagenze muri za Maroc. Haraje bahatuza abataliyani bahura n'ababeriberi. Ababeriberi birahura bimaze kuhura bibyaramo abarabu. Nguko bimeze kandi bashyizeho porogaramu nziza cyane muri Maroc. Niho nigeze gusoma niba ari cote niba ari itegeko ryari rihari sinzi nari gihari ryuko nta mwirabura ugomba kubyara n'undi mwirabura cyangwa se ngo umwarabu abyarane n'undi mwarabu ahubwo ko bagomba gusabikanya. Kimwe cyo byafashije mu kurwanya abashobora kurangiza abandi kuko wajyaga kurangiza umuntu ugasanga ni kwa nyokorome ugasanga ni kwa nyokwari. Ariko ku rundi ruhande byafashije cyane mu kurandura ibara ry'uruhu ry'umukara hari ahantu kugira ngo noneho abantu bagende bahindurwa kuzageza igihe igikara kihashira hagasigara
uruhu rwera, uruhu rusatira kwera. Ni ibintu byinshi bishobora gukorwa nimugenda mukabivanga n'ibyo ngibyo bijyanye n'uburyo abantu barimo kurya n'uburyo abantu barimo kugaburirwa n'ibikoresho bakoresha. Wenda ibikoresho bakoresha byo nabyo nazabigarukaho ikindi gihe, ariko ni ukuvuga ngo umunyafurika nadacunga neza imyaka nka 300 niyo iri imbere, ni myinshi. Umunyafurika wirabura nadacunga neza mu myaka 300 araba ari down, kuko uzasanga ibikuzanirwa ni amavuta atukuza, ni imisatsi y'ihene, ni ibitabo bikubwira ibintu by'iyobokamana gusa, ntibakubwira igitabo cya siyanse, nugera mu ishuri usange nta kintu kizima kiri kuhigishwa. Donc ni ibintu ni nk'ingingo imwe ku yindi, uzasanga izo ngingo zikusanyije zose ugashyiramo n'inyigisho z'iyobokamana, ugashyiramo n'ibijyanye n'imyigishirize mu mashuri, ugashyiramo n'ibijyanye n'ubutegetsi. Why not? Ku butegetsi nabwo baba bubifitemo kubyakira, ubihuje byose ugasanga ni ikintu cy'urutonde rurerure rugamije kurandura witwa umwirabura. Mugomba rero kumenya aho muzabyerekeza, kuko nimba ibabwira gutya ntabwo ari amatiku, urumva? Ni ukuvuga ngo harabura iki kugira ngo abantu bigishwe? Harabura iki kugira ngo n'uwo wavutse akisanga mu ruhu rw'abakobwa ari umuhungu, n'uwavutse akisanga mu ruhu rw'abahungu ari umukobwa, yigishwe kinyafurika? Ariko iyo uvuze kwigishwa kinyafurika buryo uba usa nkaho ubangamiye nyine gahunda, banakumerera nabi, simbizi. Ntabwo nyine nigeze kubaha ikiganiro hano wanagisangaho kivuga ukuntu ku isi hose byarangiye byemejwe ko kwigisha uwo muntu bidakunda, ko bitanemera, ko binabujijwe. Ngaho ibaze, urabifata rero none ubikusanya ukabishyiranamo n'icyo ngicyo cyo gukuramo inda, ukongeramo n'ibindi bintu byinshi biduhuriraho, usange rwose icyizere cyangwa se n'uburambe bw'uruhu rwirabura kuri uno mugabane kibarirwa ku mashyi, niba nta gikozwe, niba tudatekereje kure. Icyizere cyo kubaho no gukonseriva, kuko deja iyo umuntu yamaze kugukura ku muco wawe, ibindi bisigaye byose birikora. Buriya ibindi bisigaye byose birikora. Reka wenda ndekeraho, nari navuze ko nza kubabwira ku mateka y'abantu bitwa abakagoti barimbuwe na sisiteme yakoreshejwe kugira ngo barandurwe. Ariko biraba byiza mbyihoreye, tuzabihereho ubutaha, kuko ni documentaire ndumva naranayibabwiyeho mu kiganiro cy'ubushize. Ni documentaire yitwa Sorcier et Prophète kuri YouTube channel yitwa Notre Histoire, wanajyaho ukayireba. Sorcier et Prophète harimo byinshi cyane, bakwereka n'uburyo abantu barandurwa. Ni ukuvuga ngo ni iyo documentaire nyine ivuga ku bintu bijyanye n'abahanuzi. Nawe urabyumva, Sorcier Prophète. Abasorcier ni ukuvuga abapfumu n'abahanuzi. Iyo ubigiyemo rero ahagana ku gice gisoza, harimo icyo gice kivuga kuri aya mateka y'abantu bitwa abakagoti barimbuwe. Sisiteme zikoreshwa, iyo sisiteme yakoreshejwe kugira ngo abo bantu barandurwe, iyo witegereje neza ubona, donc iyo uzi kureba kure cyangwa se ukareba. Njye nabonyemo ibintu bibiri. Nabonyemo ikintu kimwe cy'uko ubujiji abazungu bigeze kugira bwo kurimburana kubera ibintu by'imyizerere n'ibihuha n'ibitekerezo, barabyiyambuye babidusukira hano muri Afurika. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ni ibintu bibiri nabonyemo. Icya kabiri ni uburyo abantu bakoreshejwe n'ubujiji, babamenya cyangwa se batanabizi, bashobora kurimbuka, intwaro zibarimbura zikaza muri bo ubwabo bwite.
intwaro zibarimbura zikaza muri bo ubwabo bwite, akaba ari bo ubwabo birimburanira bakarimburana, cyangwa se donc hakabaho impamvu zituma ngewe nawe turimburana, kandi ntituzamenye ko ibyo bintu byapanzwe. Ikambareke tujye tuganira, tujye tugerageza niyo waba udafite umwanya wo kugira ibitekerezo bireba kure cyane, ariko ufata umwanya uvuge ngo iki kintu kubera iki kimeze gutya, kuki kitameze gutya. Nibura ubitekerezeho, ndakwinginze, nibura ubitekerezeho uvuga ngo kuki iki ngiki kimeze gutya, kuki kireba hano kirebe hano, bizajya bigufasha. Kandi kuvuga ngo ntacyo wabikoraho ubyibagirwe. Kubera iki mvuga gutya? Nuko nzi ko Imana iri muri wowe. Imana iri muri wowe, burya hari ikintu wakora ugahindura ibintu. Ariko sasa ahantu ingorane zizira ni ukuba ushaka guhindura ibintu, mu by'ukuri ari nta uri bukumve ngo mufatanye muhindura ibintu, ahubwo bikarangira bose baguteye umugongo kuko batabasha kukumva. Ariko nuca bugufi ukaganira neza utuje, utagira ucira urubanza cyangwa se ngo ugire ubutera ibuye, bazakumva, mushyigikirane kandi mugere kure. Sino Ikinyarwanda baravuga umugezi w'isuri urisi, abirabura bazirangiza bonyine, nta sasu rikoreshejwe ngo rize kurimbura abirabura, no, cyangwa ngo riraswe n'undi muntu utari umwirabura. Abirabura bazirangiza bonyine, kubera icyambere ubujiji bashyizwemo, kubera kwanza n'ubujiji nta n'ikindi, ninshaka mbivuge gutyo, kuko n'uwiswe ngo yarize araminuza usanga yarize muri systeme bashaka, ku buryo azavuga mu mvugo bashaka bumva, utavuga mu mvugo yabo arimburwe. Abirabura bazirangiza, ibyo ngibyo ndabibabwiye, abirabura bazirangiza. Tuzagera aho tubone ko ibintu turimo kubaka mu by'ukuri dusa nk'abarimo kubakira abandi bantu. Abirabura nibadacunga neza bazarangira ku isi kandi birangije. Kamashimire cyane mwese mwankurikiye. Ni ikiganiro ntabwo dukware duherukanye, ntabwo nzi amasaha maze mvuga, ariko uko byagenda kose ndizera yuko buri muntu wese uri buze gukurikira kino kiganiro ari bugire icyo yunguka. Ndabashimiye rero, mukore subscribe, mukore like, mukore subscribe ku bari batarayikora, mukore share, hanyuma tujye dukomeza tubane umunsi ku wundi. Ciao ciao.